Samedi on the beat. Tumesoma tumesoma. Alo Katoto. Eh. Ni kimwe hoteli mwa. Wa mushinga wo gutwara abagenzi nawe utangiye da. Ndi hano muri parike itangayo. Wari wambwiye ngo ushaka kujya mu Bijogo cyangwa nyine tubiganireho nyine turebe ko nakugezayo. Yeee, urabura umukiriya wa mbere. Nuko rero cyo sangayo rero bize nkwereke rero natangiye buriya nakugeza mu Bijogo ku 5, nakugeza Kimihurura ku 2, gutyo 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 gutyo. Yeee, naho ngaho natangira ndi kuri cya hahandi imbere yo kuri parike niho ndimo gufatira abagenzi muri ka kabuga ko hagati. Naho ngaho tebuka ahubwo. Yeee, umukiriya wa mbere ndamubonye da mpaye bavanga abakiriya barabuze abenze mpamagare na macari. Yego macari, ye akazi nagatangiye tebuka usanga handi muri cya kabuga niho natangiye gukorera. Aho ngaho natangiye akazi ubu bimeze neza, ngiye gutwara Katoto nimba ndasanga nawe wahageze mpita ngutwara cyane rwose cyane tebuka sagwa. Ye. Salamu alaikum. Salamu alaikum yari kumusalamu na barakatu nari kumusalamu habaragatu. Eh, ubu narenze ngo tugende. Wari wagira ngo tugende tujye hehe? Siwambwiye se ngo watangiye akazi? Siwambwiye ngo watangiye akazi? Ngo natangiye iki? Akazi. Ni kwera hwera gute? Natangiye akazi se natangiye akazi niho nagatangiriyeho. Simbona wananywesheje ahari washyizemo n'amavuta. Nyine ibyo nta kibazo kirimo ariko se ugiye hese ubundi? Ngiye mu Biryogo. Mu Biryogo? Eh. Reka reka. Mu Biryogo sha. Ariko sha. Mu Biryogo hajya abantu b'indaya gusa. Njye ntawe njya ntwara abagenzi mu Biryogo, njyewe ntawe njya ntwara abantu abagenzi mu Biryogo uzabaza. Reka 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 reka. Mu Biryogo se mu Biryogo ninde wajya? Reka. Nase batwara he? Njyewe reka nkubwire. Niyo nagutwara ariko njyewe ngira ahantu ngutwara. Apana mu Biryogo. He se ni ku buryo utwara umuntu aho atagutegetse noneho wowe ukifata umwanzuro ugatwara umuntu ahantu atanagutegetse. Njyewe ugomba kugenekereza ukareba ahantu njyanye niba nta ndaya zibayo. Mu Biryogo warajyayo cyane ujyayo. Mu Biryogo njye naha ahantu haba indaya njye najyayo. Reka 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 reka. Ntabwo byakunda. Nase urajyayo. Njye ndajya ahantu ho ndajya nyine ariko nyine atari mu Biryogo. Apana nk'indaya. Njyana mu Gatsata. Mu Gatsata. Eh. Mu Gatsata se n'abantu. Mu Gatsata ni mu bajura naho sinajyayo. Reka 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 reka. Ntabwo byakunda naho. Nshaka ahandi hantu nkujyana ariko. Njyana ku Gisimeti. Uri kuvuga mu ndaya gusa ariko mu ndaya gusa ninde wajyayo? Ntabwo byakunda naho ngaho. Uvuga ahantu hataba indaya hataba n'abajura. Nko ku rusengero ho nakujyanayo, mu isoko. Basenga se ku Mu isoko naho nakujyanayo. Ahantu nko ngaho. Muri parike nakujyanayo ariko se mu Biryogo mu ndaya, mu Gisimeti ku bajura ntabwo aho naho najyayo. Reka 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 ntabwo byakunda. Shaka ahandi hantu nkujyana. Ubwo akazi karanze. Ariko sha. Akazi karanze da. Ntabyo kwanga. Wowe ubwo akazi karanze. Ubundi impamvu nkubwira ko ntajyayo. Yihe? Muri iyi minsi ibintu mu mudugudu wacu biri kubura. Byamara kubura tukabura abantu babyiba. Ubu ntabwo ari bijyana mwa. Si umusazira. Utakabaye umusazi. Wowe wahamagara abantu kuri telefone ngo watangiye akazi. Nibaza baje no kuguteza imbere ubahindura abajura n'indayi n'ibiki n'ibiki n'ibiki. None wumve utangiye no kushinja n'ibigiri. None se aya masengeri niyo abantu b'abajura bambara reka. Abasengeri si wa muzungu wayimaye. Ha? Si wa muzungu wayimaye. Uribuka nkugura rya cupa ry'ubwo bwo wumvaga ko ari amafaranga nayakuye y'amadolari. Nyine ibyo nta kibazo kirimo ahubwo njye ndibaza ngo uri kumva. Ko muri iyi minsi turi kubura ibintu bari kubyaha mu mudugudu wacu, tukabura abantu babyiba. Yewe, ubwo uri umuchercheur. Impamvu babibura, impamvu tubishaka tukabibura, ni wowe wabyibye, nawe uba uri kudushakisha. Uri Sha. Umuchercheur. Nawe wabawe uba uri kudushakisha. Ntabwo byakunda rero. Nakundi ubwo nimba akazi katari kubonekaga, utari kugashakaga, ubwo ni kugira iki? Kandi na wa mukobwa wacu, na wa mukobwa wo kwa Sipirasi ujya hakurya, bamuteye inda kandi twabuze umuntu wayimuteye, kandi nta wundi muntu tugira inahangaha w'indaya, ni wowe. Uyu mwana. Ntabwo byakunda rero. Ntabwo ndi guteraga amata, ntabwo ndi guteraga amata. Batabona mwese bakavaho ni. Wajya ubabara cyane byose, ntabwo ndi guteraga amata ubundi. Wajya, ntabwo byakunda. Oya. Ntabwo byakunda. Nimba akazi kari kunaniraga cyane, uri kumva, ntabwo ndi guteraga, ndi kubwira ngo ntwara ku Gisimeti, ntwara mu Biryogo, ntwara mu Gasyata, none utangiye kunzanira abakobwa, nimba ari abo kwa Sipirasiyo, nimba ari abo kwandi. Ariko nanjye nakubwiye ngo ushake ahantu hataba. Ubundi ufite mituweli? Mituweli se? Mituweli njye? Ufite permis? Hari ubwo ndanyonga nerekeza kwa muganga. Ufite mudasobwa? Mudasobwa zibiki? Telefone tingifite, telefone ngiyi, telefone ngiyi. Telefone iyi ntabwo ari Samsung, iyi ntabwo ari Samsung. Ntabwo byakunda rero, njye nawe nakari umuntu w'indaya n'umuntu w'umujura, njyewe ntabwo byakunda, reka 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 reka, ntabwo byakunda. Ikintu ngiye gukora rero, uretse nze nkwereke, ngiye kuguhururiza Macari, sinari musize pfiriye. Ahubwo nyine Njyewe ngiye kugenda mbazane we na Macati. Genda ubaze. Nihagira ugutega. Genda ubaze. Nakurahiye. Genda ubaze. Uyu munsi nawe uri bukore. Genda ubaze. Nayo uri bukorere. Genda ubazane sha, genda ubazane. Genda ubazane cyangwa nagukubita n'umugeri, genda ubazane, nta n'isoni. Winini komaye. Genda nushaka sha, umenye nkubwira ati myotari ntabwo ari gutya nkora, urikumva? Ntabwo ujya ntwara indaya, ntabwo ujya ntwara abajura. Ngenda kubwiye ngo niba utagiye ku isoko cyangwa se ukaba utagiye ku rusengero sha, muri aho hantu hose hose nta hantu hamwe najya. Reka mubwire, reka mubwire, reka mubwire, umuntu ntabwo abyukana umwaka kubw'impamvu mwe. Kandi mu gitondo dore nakubitanye na kaga, nimba ari n'ipusi, nimba ari igiki. Genda wabwire baza tubisubiremo sha, mwese se ko mbaje ko muri abajura. Reka ibyo byihorere. Ndabategereza mwese muze tubisubiremo sha, ibintu byose biburi n'ahangaha, abakobwa bose baratera, babatera amadaga, nimwe muzi batera sha, ntabwo byakunda, ntabwo byakunda sha. Arararara, aho burajya mwangisha ngiye kuzana abatangabuhamya se biki? Njyewe natwara abajura, natwara n'abantu b'indagisha ibintu nta mwarabyibye, ubu n'iri gare sindarimanura kari mutaragiba ngo ngutware, ntabwo nagutwara sha, n'ubundi byaka byakunda byose uzagiba n'ubundi gahabera akaraka na chéri wanjye waramuteretse, waramugize, wamuteye inda, ndi gutangira gushaka undi mushyashya. Ceceka hano, kumva ko shani muzi vayo haya sanze gusa. Bimeze bite wagihehese? Komera cyane, komera nawe. Kinyoteri ni inkuba kinyoteri. Sebi navuga, sebi navuga. Oya, ntabwo biri kuja hano, nababwira ngo naramukaye mwakugura. Sebi navuga. Wowe na purikeriya. Sebi navugaga, sebi navugaga. Impanuka ntabwo ari indege gusa. Si ukuba indaya, si ukuba abajura, si ukuba abasazi, mwaranasaze, mwararacanganyukiwe. Ndebera nk'uyu nguyu, reba ukuntu asa, reba nawe, ndebera n'uyu nguyu pe, sacyanywa uyu ni sacyanywa. Yego, mwese tuziranye. Ngaho sobanura, tangira usobanura. Tubwire. Gatoto. Sobanura, Niwe utubwiye. isobanura, Ugiye isobanura, kutujyana, ugiye isobanura. kutujyana mu gasarenda. Dore ni iki ngiki, ni iki kibundi narababwiraga cy'urwango utwaraga abagenzi. Ni Shoferi, turagenda kinyoteri. Bajyane se, njye njyana abajura? Njye nta reka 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 reka, abantu Si amafaranga yacu se? Si amafaranga yacu? Niyo kaba yawe. Ahubwo katuvugane ku biciro, kugera mu majipo nangahe? Itonde banza nkumve, niyo yaba yawe, niyo yaba ya sogokuru wawe, niyo yaba aya kaka wimvugiramo, niyo yaba yawe, niyo yaba sogokuru wawe, niyo yaba yanjye, njyewe sinagutwara ku igare ryanjye. Tugeze mu nzira ukanyihinduka ukarijyana naryo, reka reka reka. Ese ubu iyi makuzungu irazamuka, irazamuka, irazamuka? Reka n'amakorashi se n'amakuzungu. Ntabwo yazamuka ku muhima man. Uyu ni umutako. Mbe ikintu gihari, Eh. mbe ikintu nabwira uyu nguyu, muri iyi minsi baratwiba ibintu, tukabura abantu babyica, ukumva? Abakobwa barabatera amada. Ndaba nakubwiraga rero. Ni abangaba. Ndabagabo. Abakobwa bakabatera amada, tukabura abantu babatera amada, tukavuga ati: "Se amada ni bande bayabatera?" Kandi abantu bose turi mu mudugudu umwe tubazi. Mva macari, mva macari, aba bajama bagwaye trauma ndaga. Twari twarabaketse. Uzi ko mugwaye trauma? Hari umukobwa bateye inda wo mu karitsiye y'uko. Uratugeza mu gasarenda Uri kumva? cyangwa ntabwo tugeza mu gasarenda? Baravuga ngo hari umuntu wambaye akajire k'umuhondo n'ikote cy'icyatsi. Tubivumbuye. Ntabwo mva hano, uri kunyirukanga. Itonde ubanza wumve, itonde ubanza wumve, nibongera kumvugiramo nawe nongera kumvugiramo. Ni njyewe uyoboye hano. Iyi seta ni iyanjye nifatiye cyane. Wababwiye ko agasima ari akawe. Agasibo ni akanjye. Ntabwo bari kubyumva rero. Toroma nini? Toroma. Umuntu uvuze ngo yitwa Toroma nini? Toroma ni uyu nguyu. Uyu uko yitwa Katoto yabaye Toroma gute? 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 Nimwe ahubwo abangaba nibo baduterera abakobwa inda ntitubamenye. Ufite nomero zo kuririmba. None uriya mutipe hari igihe nabasanze bari kuririmbaga ibiririmbo bimeze biri kujana gukunda. Bari kumanuka bagera ku cya ngo bari kubizamukaga. Naho bari muri swingi bari kubaswinginga. Ubwo uyu niwe Toroma. Iyo iki nicyo Toroma. Ubwo ikintu cya Toroma. Uzi ko bakudashye mu bwonko nawe man. Uyu nguyu baramukubuye. Uyu baramukubuye. Ubu ni Baramukoropye man, baramukoropye. Ya mushuti. Gongaho baramukoropye wa. Ahubwo ibi ngibi nta nubwo binywa itabi gusa binywa n'ibitunguru. Wowe nywa ganji. Ibi ntabwo binywa itabi gusa binywa n'ibitunguru. Kinyotero uratujyana muri jenda turagaja jenda. Ngomba jana hehe? Muri jenda. Ubu ntakanga gutwara uyu nguyu. Yes! Mwatwara uyu nguyu itabi n'ibitunguru mwatwara uyu nguyu bamwita Toro. Uyu nguyu bamwita Toro. Uyu nguyu wasanga anywa n'urubingo. Bisatura ahubwo kubita Toroma. Toroma. Bari kutubwira ngo tujya tukubita ku kibaba. Aba nibo batwiba. Aba nibo batwiba. Ubu se uyu nguyu uri kubona atanywa ikintu uzi cyotsi mwa. Ya baba reba uyu nguyu. Reba uyu bamukoropye siko bamukoropye. Oya wareka manze mbabaza. Ubundi iriya resitora mwari mwakoze ejo bundi. Inyama muri kuyigurisha iry'itanu kandi inyama nziza. Ziriya nyama mwari mwazikuye he? Kuko inyama umushyitsi ntabwo ari 500. Gute bafata inyama bakayigurisha iry'itanu? Ni aba ngaba. Nanjye umbaze. Uradushinja kurya muhamane. Uradushinja kurya muha. Muri kutujijisha. Muri kutujijisha, mwitujijisha. Bera kutujijisha. Ejo bundi hakurya iwacu bahibye inka. Hakiri iminsi ibiri bahiba imbwa intama. Ariko sha mugira imbwa ko mugira imbwa. Itonde. Bagira imbwa. Bahibye intama. Itonde. Itonde. Bamaze kwiba intama. Muhita mushinga resitora. Izo nyama mwazikuragayo nta gishoro mufite cyo kurangura inyama. N'uyu wazizanaga. N'uyu wazizanaga. N'uyu wazizanaga. N'uyu wazizanaga. Njye bari kumbeshyeraga. Yatuzaniye n'ikimenyimenyi. Yatuzaniye n'imbago. Yatuzaniye n'imbago. Itonde abanza avuge. Ejo bundi sinaguciyeho ibirayi mu gasima. Ziriya ifite amaboni abiri. Ziriya nikora mu ikidipe cy'ibishyitsi ni kujya kugurisha inkwi. Gute akazi mba ndi kwikorera ntukazi. Bakamemba igitanu byawe bumwe nkakubwira ati ngeza mu biryogo nawe iyo utarakaye iyo utashinzemo rinete ukantwara. Nkagutwara. Akazi nkora ntukazi. Apana kunjyana ahantu haba abajura n'indaya. Ntabwo najya aho ahandi si ujyayo. Cyangwa muri sitade ubundi waba mu kajagari ntugire imana ntuteke imitwe ngo ikibazo cy'uyu kirarangiye. Vuga ikibazo cyawe wowe kugira ikibazo cy'uyu. Wowe ngo bimeze gute ngo uvuga wo kubyumva ngo wabiki. Kutavuga. Ngewe kuba imbwa namuka. Ubu nta mushinga mu rushingo na murenge. Ngewe kuba imbwa namuka rwose. Turariko. Ubu ikibazo cyari kukivuga uko ushaka. Ngewe kuba imbwa namuka. Macari. Aho kuba imbwa ntiwamuka. Uyu aho kuba imbwa yabamuka. Uyu ngaho kugira ngo n'imbwa no mu ndege yamuka kubera yegura inkwi najye kwiba kandi ejo bundi wibuka ko watuzaniye Imana. Ibyo muri kuvuga byose sinshaka kubyumva. Uri kumva gihe kinyoteri niko nkora. Njye ikintu ushaka kumva ni kimwe. Ko mwashinze resitora ejo bundi mugacuruza inka, mugacuruza n'intama, mugacuruza n'inkwavu. Haba hari n'igihe mwadutekeye n'imbwa ntitubimenye. Mweshaka kumenya igishoro mwaguzemo inka n'amatungo yose mwabaze mwagikuye he? Wowe muhereye uvuga sobanura. Yewe ubundi inyama curuza ni inka ndibwama nzanira. Ndibwama? Ndibwama. Wowe ibyo mbwira byose ntabwo njya ndi kubyumva. Arambwira ngo ndibwami ninde? Ndibwami acuruza iki nangaha? Ku buryo uvuga ngo yakuzaniye inka. Ndibwami nta nka yoroye nta nubwo tumuzi nta hene yoroye. Akuzanira inka zikuye he? Ndibwami acuruza inka. Njyewe mutumaho muha gasinye saa 9 akabangejejeho iki? No present. Uri kumva? No present. Abandi bagura ku manywa mwebwe mukagura saa 9 za nijoro mukarara muzibaga ntabwo byakunda. Njyewe nibaza impamvu bagira ngo abakiriya banjye babone icyo barya mu gitondo. Kajya umuriro nagushyira muri cyungura kurenganyije. Ndibwami uramuzi? Yewe ndibwami uramuzi? Ahubwo akamubwira no muri aka karere cyane mu irangamimerere. Ndi ibwami. Ntawe uhari. No mu bantu bapfuye kera ndi ibwami ntawe ubamo. Ntawe wari uhari. No mu mbwa zapfuye kera ndi ibwami No. ntabamo. No mu ntama zapfuye kera ndi ibwami ntabamo. Reka. C'est vrai mwa. No, president. Sobanura. Sobanura. Njyewe ibyo muri kumbwira sindi kubyumva. Pourquoi kuki, pourquoi kumanyoko uri kumva? Jokeretse. We. Aprisi, sinzi impamvu utabyumva. Wowe mwunganire, mubwire, sobanura. Sobanura. Murafatanyije. Dufatanye. Murafatanyije. Aho ngaho ndabivuga. Vuga. Njyewe. Ndi ibwami ninde? Ndi ibwami ninde? Ndi ibwami. Ndi ibwami. Yeah. Ndi ibwami, ndamukubwira nyuma tumaze kumva ikibazo ko kimeze. Sobanura ikibazo ko cyatangiye, reka kujya ku ruhande. Uko byatangiye, twe twari dufite amafaranga yacu. Muyakuye he? Twakuye he? Uri bake ku buryo twari kuza kugisha inama Weya, naho uba ugomba kuhavuga. Vuga aho mwayakuye. N'ibishyimbo bari kubiburaga cyane, n'imbabura zo bahaye abaturage bari kuziburaga cyane. Njye nshaka kumva amafaranga muyakura he. Mwebwe amafaranga nayo ngo muri COPEC bayakuguriza utarajyanyeyo. Uba warakoze ukora he wowe, ku buryo utangira akabari, ugatangira resitora, ukabaga inka utarabaga n'inkwavu? Ntabwo byakunda. Babwira igihe umaze uri gukora. Yego da. Mugasima biba byanze. Si iminsi 2. Cyaza karagura ngo saa 9 Minisiteri z'ijoro ngo Imigisha ndibwami ntabwo n'umusezano. Eh? Niba warakenyeye winjiza ubukene bwanjye. Mwimvugiramo, ni gusobanura kuri muntu ku giti cye. Njye ni gute mfite igare, ndakora, afite abagenzi ntwara, urukumva sindagura n'ihene. Wowe amafaranga uyakura he? Uyakura he wowe nawe? Uyakura he? None kankubaze, kinyotere nawe Mbaza. kato. Mbaza. Vuga. Ufite igare, kumva? Njyewe nimba seburimbwa anegera imbeba n'ifuku nkabavangira mu nyama z'ihene, ntabwo byaba ari ikibazo. Yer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 e. Sha, umva nkubwire, izo mpamvu muri gutanga ntabwo zumvikana. Ngiye guhamagara RIB ibagendane. Gira uyu munsi ndabizi ntabwo iri composé. RIB ntabwo ibwira aba bagore ngo bavuga ngo numéro composé. Bumva kandi bazanyemo RIB. Wajya niba bivuge. Murafatanya. Wazanye igitekerezo. Uwo ndi ibwami muramusobanuza n'inka saa 9. Ninde wazanye igitekerezo? Uyu nguyu. Uyu wazanye igitekerezo cyo kuba inka z'abaturage Ngo ndi ibwami niwe uzimuzanira sangahe? Nuwo ngo ndi ibwami nawe nzi. Telefone. Muvuge. Babwire. Muvuge, muvuge. Uyu nguyu ni ndi ibwami ninde? N'uyu nguyu ndi ibwami. Ubwo yigurisha inka. Uwo ndi ibwami, ndi ibwami, ndi ibwami. Se ubundi ndi ibwami ngo turamuzi? Ntabwo mumuzi. Uri kumwemera wowe? Wari uvuze ngo mugiye kubivuga, hamagara RIB. Ugiye Mubanza guhamagara. mwisobanure. Amango yahamagara RIB. Oya, nibisobanure mbona ibyo mbwira RIB. Mwisobanure. Mwisobanure. RIB se uwo mugabo ntibamufunze ejo bundi wa RIB? Yari yakoze iki? Yari yakoze iki? Yari yakubita akana katujuje imyaka. Wowe sobanura njyewe, kuko nkeneye amakuru yo guha RIB nkavuga ngo aba bibaga inka, uyu yibaga inka akayigurisha uyu nguyu, uyu akayibaga inyama akazigurisha uyu nguyu. No. Oya, njye ntabwo ndimo. Wowe ntabwo uri. N'uyarimo, n'uyarimo nako. Oya, ari kwibeshya. N'uyarimo. Ari kwibeshya. Ubwo natangiye kwijijisha. Uyu nguyu yibaga inka akayigurisha uyu nguyu. Yes. Bashinga resitora. Iyi resitora. Uyu inyama akazigurisha uyu nguyu, uyu ko ataba abaye umukiriya? Ntabwo waba Uyu umukiriya. yaba akiri umujura. Uyu nguyu niwe utugurira, niwe utugurira. Uyu niwe akatuzanira n'abakiriya. Akwinine iriya nyama mwangurishije. Si we utuzanye, si we utuzanye. N'ikimenyimenyi sayingi twari tugiye kugura. None ubwo ndarega nde? Ndarega nde? Njyewe umugabo RIB, njyewe nta n'uwo nzi. None ubwo ndarega nde? Urareguye, Umuvugo ndarega. urareguye. Ndareguye. Njyewe RIB ntabwo ushaka kuzamumenya rwose. None se njye ko ngura inka icyenda si? Ahubwo uzamurangire ndi ibwami, ariwe bamenyana. Ibwami ariwe bamenyana. Mwebwe murabisobanura kandi mpamagara RIB sha. Ariko uwo mugabo bita RIB, RIB uramuzira? Allô, ni kuri RIB, fasha abajura babiri. Harimo n'igifite ubwanwa n'ikindi gifite urutugu. Babwira ko bidukitse. Muca haruguru bariruse, muca haruguru barirukase, turaje tubyigeho. Bitwaza na wa mwuka. N'umwuka muwuzane, n'aba ni babiri bafite ibyanwa byinshi. Wa undi kurasa ibishirira. Atayisengeri, atayisengeri. Aha, iki ni ikimenyetso. Ni ikimenyetso, atayisengeri yo muri Airtel, ni ikigaragaza ko yari umwagenti. Yambare nayo, oya, nakore dore nanjye nyambare mwa. Twarabatumiye, twarabatumiye. Wabonye ibyo nakubwiraga? Wabonye ibyo wabonye? Ni ibi, ni isandaka tw'iki gico kubera ko rwose uri umuhanga, komeza ukore na RIB utangira amakuru ku gihe. Ni ukuvuga ngo rero kera nakoraga muri FBI. Kabisa. Eh. FBI ni kukimazaga cyane. None bakajya bantuma nkajya gutata mu Bugande, muri Kongo, muri Sudani. Hari n'ibyo byiza no kuruma, njya gutata mu kwezi no ku zuba nagiyeyo kugira ngo mabwire ese izuba rirasa gute. Aya, ntabwo turi kujana nawe mu izuba mwa. Aya, reka, reka, reka. Ni ukuvuga ngo umva se. Aya, risaturaga umutima, risaturaga agahanga. None wowe ngo no mu izuba wagiye guperereza? Nyine ukuntu byagenze njya ndi kugusobanurira nka kinyoteri. None ngo narize ngera ku bushobozi bwa HDMI, uri kumva? Njya kuri degree yo hejuru, degree sirusirusi y'icyatanu, ngerayo. MID ki? None barati uyu nguyu uko yashobora iperereza kinyoteri, mwamushyizemo akajya guperereza ahantu hanze. Atamenya nk'ukuntu amakuru baranyabakuyemo. Ndabikanze ngo ndiguhamagara RIB birirukanka. Wagize ngo ndi ku bwami, we nturi bumusobanure mbese. Harya nawe arimo. Umva ukuntu byagenze rero, barambwira ati: "Kinyoteri, jya guperereza ku zuba, uvuge ukuntu izuba ryaje mu Rwanda rikajya rirasa, rikavuga ngo tugiye kumisha imyaka, tugiye kujya tugira bandika imyenda yumye." Mbaza ngo byagenze gute rero? Bwari mu gitondo kare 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 cyane. Inyoni ziri kuvuga. Izuba riraza nango aricyo bita muri geography sun dorsal, mucyo bita gravité na longitude na gravitude. Ahubwo ni uko birukanye, kandi nibo bari kunsobanurira izo ndimi, ariko ubwo babaye abanyabyaha ntaribi. Noneho ndapfa kumva. Nagiye ngera ku kwezi, nyura ku kwezi kwicaye ku irembo kuri kota izuba. Ukwezi kwari kwicaye ku irembo kuri kota izuba. Izuba naryo nimugoroba riri kota ukwezi. Ukwezi. Noneho cura umuhanga. Noneho ukwezi noneho izuba riri kwata ukwezi. Noneho byose hamwe byota inyenyeri, ziracana zimurika ku zuba n'inyenyeri. Noneho inyenyeri zamurika ku kwezi, noneho izuba rikamurika ku zuba, izuba naryo rikamurika ku kwezi no ku nyenyeri. Mbese cyagiye biri kurwana, biri kugira ngo abake, biri kugira ngo abake. Biriya bitubwira kabiri rero hariya ni ukuvuga ngo ukwezi kwari kwari ibijumba by'intuza. Baya ntabwo ari gutya byagenze, none ngo ari ubwira kabiri ukuntu bugenda, uri kumva? Ukwezi kuba kwarakaye. Uri kumva? None umwijima gukaza gukanyura hagati y'ukwezi n'izuba, uri kumva? Umucyo gukabura. Ni ukuvuga ngo noneho bikagwana kugira ngo byegerane, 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 gravité na longitude na gravitude na sitari bikivanga n'ibinyabutabire bita gravitude. Noneho yamara kwa gravitude bikabyara icyo bita ubwira kabiri. Niko cyo bigenda. Niko bigenda. Noneho ukwezi ndacyagusobanurira ahantu rero umukororo byavuye. Ukwezi kwagize gutyo gusurira izuba, urumva? Gusurira izuba havamo agasuzi kagenda gafite akantu k'akotsi, akotsi k'umuhondo n'ak'umutuku n'ak'ubururu, havamo umukororombi. Nuko byatangiye. Nuko byatangiye. Ibindi rero tujyane, ngujyane ku kabari rubisobanure n'urukundo rwawe wumvishije ruhara twize shogara. Azoke twagenda, abantu bwe bakiryoteri ubwe bagenda mu biryogo. Twize geography, twiga ibintu bya Mu geography. Rwanda iperereza byagenda.